ariko burani imana n'igitangaza pe demya kose nagiye ngushaka none nzaneye ni modoka suko ufite akagaje karyoshye hano mu nzu ubwo se buriya bizakorohera ko kugurisha n'umuntu bisaba kuba ufite ibyangombwa byiza ibyangombwa ubwo se rona amaze gusetinga itariki nzakorera ku bukwe bwanjye ngo I'm going to go to the house. Nyine piteza social media nkoresha Snapchat Instagram ahantu hose ubugiye kujya ntwika mana wongeye gutwika gusa Chris Snapchat nitwa Josie nyine nyereka amafoto nitwa Josie mana se mu byose nyereka ngi telefone yanjye umva ndashaka rero ko ntoranyiriza gafoto keza urumva ndi bu posting wow urumva abagabo nyine bagasara abasore bagasara bose bakajya bakiri kutuntu twara ike twa tuntu mutima bandika go pretty yimbe amafoto ndi wa gufotoye I'm going to go to the photo. I'm going to go to the house. Ukohereze abazungu babwire ngo uyu mukobwa niwe mwiza w'Ikigali urumva nyine nanjye nzagenda n'ungiye fata uduposteri noneho ariko na hano turimo na hano turimo kandi abazungu bakunda abantu bambaye neza Ndasaba twumvikane. Sibyo ntago nabaye indaya.
ibi byose urambira ikintu bisaba gatanda bizu ko hagomba kuba harimo inyungu icyo bisaba icyo ari cyo cyose ndagusabye umbwire ariko tukumvikane nk'abantu bakuru ibi bintu ndabikeneye gatanda none reka nkwereke tubaye nk'abantu bagabo ubundi inyungu kuri ngeze irimo nizi izari zo zose gatanda ariko sinikindi nungutse igitekerezo ati eko komana ko gata ubwo cyo cyuma ni kiki akira se nyine n'icyo cyuma ni kiki fata ndakubira icyo gikoresha fata ndakubira icyo uzakubyikoza akira gata ibintu turimo kuganira ni cyuma koko bihuriye none se turi kwa gitifu twasezeranye ngiki twasezeranye cyuma se kose zane ko tsaba numero ubuziraherezo siko ibintu biri siko twavuganye none rero basigaye ndanyica ngira nica none ucya muri bibazo byawe ugushaka kudutandukana gatari kino mikino ahese nyine ko ngende n'umukene n'undi ko nta muntu wananyitaho umva sister kandi urerera byiba byaguciyeho nta nubwo wamenye ibyabaye nta bya Joseline umva ubu nge ndimo kwitwa Josie ambo Josie ubu ngubu niko ndimo kwitwa nyine ubundi niko nitwaga urumva nuhonge kubana na wa musista wange nakubwiye wa undi w'umukecuru yewe ubutazi ibintu neza umva nyamara ejo pa birebire kandi akunda bagabo nako ibyo ariko tubyihorera niwe wanyitse ibintu bya Joseline ngo Josie ngo ni ndaya ndaye ndavuga ngo nyine ntago nabyitwa ariko uyu mu diaspora araje nyine nadi avuze twitwa Jose bita numva noneho amoreye umuti ngiye gutwika za Instagram za Snapchat ntwika Jose nyine noneho ni posting aho yamakuru biza bibaye mama yawe ubu nyine twitwa Jose barujye ujye nyita Jose ahantu uzaza ugenda ku kazi ujye uvuga Jose wamba urukakiru umva nkubwire nana ujye uvuga Jose ntuza niki naza nawe umubwire ko nitwa Jose ujye nazaza nyita Jose abantu bose baza hano bite ubanyite Jose sibyo bimenyekana ibintu bya Jose nyine bite bivuho mbabarira sibyo ujye kubonera uwo muti icyo se nuko utari kunyuma umpanze to nade uziko nana bantuza sheriwe nike yamwambitse meta reba to reba meta y'urukundo yo kubana nk'umugore n'umugabo umfusha barakundana uziko ngo ari fiancée shananye ntabyo narinze shane nziza byatari Jose rihaguruka ujye kuzana ikintu uzanye yogirwa kunyita Jose eh Jose umva nabi bikomeza inyita Jose abantu bose bazamenyere nyine ko nitwa Jose urumva arwoze kandi Jose umva ko garavuga zana ji ya matundira mu frigo ikonje ikonje eh ikonje eh umva mujye kubura Jose Jose mu mwana no muti no raza sakaranga ze kwiye mba mbona nzana sara yeah umva umukobwa wacyo ko arumvura stress nari ikonje cyane shimbi ikonje Kayitesi rero ni ukuri ushatse wanyumva nkumva iki nyumva pe kuko kiriya cyemezo twafashe ndakubwira ngo tube tukikoreye nakumvise ubwo nyine ninjye wabaye ikigoriye oya Kayite maze kukubwira ngo kiriya cyemezo twafashe tube tukikoreye nibyo bisobanura kuri ikigoriye mva nkubwiye waje iwanjye ndakwakira ngufata neza sibyo ni nayo mpamvu nagezeho nta nemera gutandukana n'umwana wanjye numva ko mbonye umuntu tuzajya tujyana inama ariko ibyo wakoze izina iki uburare ukabona ibi ngibi ari byo nkwiye kabaye oya Kayite banze unyumve mu by'ukuri kugurisha inzu ntabwo ari ikintu cyoroshye ari naho mpera nkubwira ngo wihanganye nta kintu kibihuturwa kiri muri ibi bintu cyatuma ni ukuri kugurisha inzu ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko nakubwiye ko nashaka umuntu udufashamo kandi bikagenda neza ariko nta n'ikihutirwa muri byo rwose butuje gerageza wihanganye nta kihutirwa muri ibi bintu
ubyihoreye rwose bibe bihagaze gatoya. Kandi nyumve. Niyo mpamvu nanjye nafashe umwanzuro. Umwanzuro? Yego. Igikapu se si icyanjye, kigeze aha ngaha gite? Ushatse kuvuga ngo ndashaka uva iwanjye ugende iwawe. Ibi nicyo bishatse kuvuga? Oya. Ntabwo bivuze ko mwirukanye, ahubwo ni ukugarura ubwenge. Mbabarira urugendo. Mbabarira pe. Umva Kayite, garuka hano nkubwire. Mbwira ibyo ushaka kumbwira vuba kuko ufite akazi kenshi. Mu by'ukuri ndumva icyemezo wafashe gikakaye. Ba wihanganye, byibuze ibintu tuze kubiganiraho nijoro. Turyame. Ngiye Kayite se, nongeye kurarana nawe. Barakubeshye. Subira iwawe, ugende urebe abana bawe baragukumbuye, nawe nkumbuye iwanjye. None se Sheri, ko numva muri mwese ntawe uri victime y'ibyabaye. Gusa nyine sinumva ukuntu na detinga umuhungu iwacu badashobora kubona. Kandi nanjye nashobora kujya mu rugo sister wanjye yapfiriyemo. Mba numva binkuye pe. Ariko mushobora kubonanira ahandi. Shanana, ibaze ko atakinyita. Basi yaba yanyitabaga, tukaba inshuti bisanzwe. Nati. Njyewe ndumva nabona umuti. Weye muti. Shaka undi muti kwibagiza Fifi. None se Nana, hari aho uzi yaba iduka bacuruzamo abatipe byibuze nkaba najya kumugura. Niko Nadi wajya umubona. Reba ubwiza bwawe ariko. Wirebe umbwire ko wagura umutipe muri Kigali muzima, wibogari ufite akantu gutetesha kakwibagiriza zira rwose rero. Kandi njye hari uwo nzi. Mbese ko njye nari n'amatipe nzi hano Kigali. Nyine njyewe ndamuzi. Kandi byavamo.